abantu barirukanka abafite imbaraga abakuru cyangwa se abandi bajya hano mu Kiliziya Kiliziya bazanye mu imbunda hari abasirikare bavuka inaha hari umwe uje mu mutwe wihuta witwa GEREVAZI bavuka kandi kavumo yaza ifite imbunda y'amashini gani ahubwo nacyo abantu bajya bibaza ukuntu nyine umuntu w'umusirikare aturugamba akazana imbunda n'amasasu akaza kurasa abaturage bamwe birengagiza bavuga ibyo bapfobya araza ajya mu muryango hano wa Kiliziya akajya ashyiramo amashene arasa mu Kiliziya ubwo yarasaga abakecuru n'abasaza bamwe bari kwivugira amashapure kuko bamwe nyine ba intege nke bagiyemo hano bajya kwisengera mu bintu byatumye tubasha kuhava nuko inkotanyi zari zigeze kuri mwogo hara hepfo ubwo ni ukuvuga ni handi kuri komine musange twahoze tuvuga aho itangirira ziri hakurya ariko hari abafaransa bari aho ngaho bavuga ko bari kuhakontrola ariko tubasha gucamo kubera yuko abantu bahise bahunga izo nteramwe zahise zitangira guhunga bituma tuhava ariko twahavanwa n'iryo jwi ry'inkotanyi iyo zitabazo ntabwo twari kubaho ngiye gusuhuza wowe uri kumwe natwe muri aka kanya dusuhuje buri muntu wese uri imbere mu Rwanda ndetse n'uri hakurya y'inkiko zarwo ikaze muri uyu mwanya wo gusura urwibutso rwa Jenoside yakorewe Abatutsi rwa Kaduha ruherereye mu murenge wa Kaduha mu karere ka Nyamagabe mu ntara y'Amajyepfo ni nk'ibirometero bitarenze 30 uvuye mu mujyi wa Nyamagabe uyu muvandimwe ugiye gutangira twibwira araje dufashe gusura uru rwibutso hanyuma tuhigira amasomo akomeye cyane yo kwanga ikibi yo kwanga ingengabitekerezo y'urwango amasomo yo kwanga ingengabitekerezo ya Jenoside no kwirwanya amasomo yo kubumbatira amateka amasomo akomeye cyane ashimangira ya ntero twategira iti Jenoside ntizasubire maze iyo ntero abato bumve yuko igomba kubingiro kuko duhora twigira ku mateka reka atangira twibwira ubundi uko ikiganiro kigenda gikura buri muntu wese turi kumwe turamufasha asure runo rwibutso rwa Jenoside yakorewe Abatutsi rwa Kaduha kandi koko ahigire watangira utwibwira murakoze nitwa musanga mfura inyasi abamvuka muri murenge wa Kaduha ariho abenshi bazi mu bunyambiriri akaba ari mu karere ka Nyamagabe ubu ngubu urakoze inyasi urakoze cyane ese wavutse ryari uri mwene nde ndi mwene nkuru nziza Vicente navukiye hano mvuka mu mwaka w'1978 nkaba naravukiye hakurya ahangaha kuri uyu musozi ureba bita yari segiteri Joma ariko akaba hanga ariho hari komisiyoni ariho nize amashuri hano haruguru ni mu rugo mbese ni mu rugo urwibutso rwa Jenoside yakorewe Abatutsi mbere gato yuko tujya mu bindi bice byihariye reka dutangire turangira abo dusangiye kurusura ruherereye ahagana hehe hakurya hani hehe hirya hani hehe igishoboka cyose mu buryo buri geographique tubarangire urakoze cyane nabanza mbarangira mu bunyambiriri ni hehe bunyambiriri ni agace gaherereye muri Nyamagabe y'ubu ngubu kaba ari agace ka navuga yuko
ufashe nk'intara y'ubure nk'intara ya nkahoze ari perefegitura ya Kibuye gahana urubibi na Kibuye nka ku ruzi rwa mbiru rumabaruzi ubu niho tugabanira tukajya mu gice cyahari nka Gitarama ubu ngubu ni mu Kabagari mu bice bigana za Buhanda za Gitwe aho ngaho ni abaturanyi ariko mu bo hakurya y'uruzi rwa Mwogo hanyuma ubunyambiri kandi bukabuhana urubibi n'ubundi muri iyo perefegitura na n'ubufundu ubufundu n'ubunyambiri bigabanywa n'uruzi rwa Rukarara wenda turi bugarukeho no mu mateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi hanyuma kandi ahagana mu majyepfo hakaba hari ishyamba rya Nyungwe aho hari komine kera ubwo muko Musebeya ubu ngubu hari imirenge ya Mushubi na Musebeye naho ngaho ubunyambiriri buri kakaba ari agace rero ka uyu munsi navuga yuko kari mu murenge wa Kaduha ariko agafite indi mirenge igakikije ari umurenge wa Mugano kera hahoze ari nka komine muko akaba umurenge wa Musange hari komine Musange umurenge wa Kibumbwe hari komine Karambo nani Kaduha akaba hari superefegitura na misiyoni nkuru imwe mu nkuru mu majyepfo kuko hose navuze niyo misiyoni yari ihari yego nyuma yaje kunganirwa n'iya Mushubi ariko mu myaka y'inyuma gato urakoze cyane Nyasi ese urwibutso rwa Jenoside yakorewe Abatutsi rwa Kaduha rushyinguwemo imibiri y'Abatutsi igera kuri ingahe Nyasi urakoze cyane ese urwibutso rwa Jenoside yakorewe Abatutsi rwa Kaduha rushyinguyemo imibiri y'Abatutsi igera nko kuri ingahe urakoze urwibutso rushyinguwemo imibiri igeze ku 46,937 tujyane no tugende no kuri uwo mubare nyirizina ese abo Batutsi basaga 46,000 bose biciwe aha urwibutso ruri cyangwa hari n'ahandi biciwe ahubwo hano bahashyinguwe mu buryo bw'icyubahiro urakoze nk'uko nabivuze agace kare gatuyemo Abatutsi benshi cyane ari ayo makomine navugaga ari utuduce byegeranye kubera ariho hari misiyoni Abatutsi barahungiye muri mata 1994 bahungira ari benshi cyane cyakoze aho batangiriye kubica hari abahaguye hari n'abirukaga bakagwa mu nkengero ariko mu gihe cyo kugerageza kubaha icyubahiro abo twabashije kubona n'abagiye bagwa muri iyi misozi yegereye hano twarabazanaga tukabashyira ahangaha ariko haguye benshi ari abaguye hano mu Kiliziya imbere ari abaguye ahangaha turi ari abaguye hano inyuma mu mashyamba hari ndetse no mu nkengero bose twarabazanye tubashyira hano wenda tutaratangira nyirizina ngo twinjire mu mutima wo gusura aha hantu twinjira no mu bukana bwa Jenoside uburyo bishwe nuko bya nabagiye babigiramo uruhare bari nakita nk'abari bari babiyoboye ubundi uru rwibutso rugizwe n'ibice bingahe urakoze uru rwibutso nk'izindi nzibutso zose rugizwe n'ibice binyuranye kimwe ni icyo ubona uri inyuma arizo nyubako agakurikiraho ahangaha ubona hari amasanduku iki gice rero kigakurikirwa n'ikindi kirimo imyenda nayo mike yabashije kuboneka twabonaga byibuze kifite isura agakurikira igice cya gatatu cy'ahashyinguwe nacyo nashyiramo nk'ibice bibiri hashyinguwe mbere kuko hano hantu hari mu nzibutso zashyinguwemo mbere mu kwezi kwa gatatu mu 1995 harimo kino gice cy'ibumoso gifite cyashyingurwaga muri bwa buryo busanzwe ariko uko ibihe bigenda biza uko buri mwaka twagendaga uko tubabonye tubashyingura akaba n'igice cya ruguru hari iburyo ubona gishyinguye mu buryo byibuze twavuga ko bwiyubashye ugereranije n'uburyo byakorwaga mu icyo gihe n'ibyo bice muri rusange bigize hanyuma n'ubusitani bwo mu nkengero kugira ngo abacu baruhukira heza yego urakoze cyane
nkuko warubikomojeho reka mbaze ikibazo noneho hari igihe nakita ko kiza kukuruta kubera ko kiri mu mateka ariko kubera ko amateka hererekanwa mu buryo butandukanye hari ayandikwa harahavugwa uko biri kose hari icyo ushobora gufasha nta nubwo ari gukeka biratwungura abasuye urwibutso rwa Jenoside yakorewe Abatutsi rwa Kaduha Abatutsi basaga 1046 bashyinguwe aha bishwe umuntu ashyize mu nyurabwenge nk'uko amateka bitubwira ntabwo umunsi umwe umuturanyi cyangwa abaturanyi baza ngo barakare bagire mujinya bagire bigishwe urwo rwango bice abantu bangana barya bivuze ko ari byo mu mateka ubundi ingengabitekerezo y'urwango ingengabitekerezo ya Jenoside ironda bwoko ryatumye kuko mu 1994 abatutsi bangana gutya bari muri kano gace gusa nabandi tutarabona nabandi mutarabasha gushyingura bicwa mu mateka hari iki urakoze cyane nkuko wari ubivuze ikibazo kirakomeye kiranoroshye gikomeye mu buhe buryo gikomeye mu buryo umuntu kiremwa muntu gikora nk'ibyo tubona ha nk'ibyo tubona handi mu gihugu byabaye ariko mama mvuga ngo kiroroshye nuko amateka ari arivugira reka mpere wenda impamvu mbona ko ibi ngibi byanakozwe bikana ababikoze ntibibana abagore cyane barabyigishijwe nkuko wabivuze imyaka yanjye ari ibyo nabonye ari nibyo ntabonye ariko iyi misiyo nubona impamvu yaguye abantu bangana gutya nuko hano kuva muri 1963 habaye genocide hageragerejwe genocide 1963 iyi misiyo ni abantu ba hano niyo barukukiyeho babasha hari mu bapadiri b'abazungu babasha kubarwanaho noneho bituma abantu babagirira icyizere ibyo rero biragaruka kuri cya kibazo cy'uko koko haguye abantu benshi ni nayo mpamvu baguye hano bataguye wenda ahandi ngarutse rero kuki cyatumye icyo kintu kiba urumva hano inyigisho zarakomeje kuva muri 1959 ababyeyi batubwira ko babatwikiye babarira inka basogokuru barabasitwikira barongera batangira bushyashya 63 bigenda gutyo batangiye kwisuganya barongera baza hano ntabwo bazanye inka nyuma yaho rero hatangiye kwigisha ingengabitekerezo kuvangura wenda mpereye ku byo nge nabonye nko mu kigero cyanjye nuko twigaga turi baraduhagurutsaga mu ishuri abatutsi bajya ha abahutu bajya ha kandi wahaguruka nk'umututsi akagira inyigisho zikurikiraho hari amateka twigaga twigishwaga tukigishwa yuko turi babi tukigishwa yuko turi inzigo izo nyigisho zirakomeza kuva mu gihe cya mu myaka nka za 80 nicyo abantu bari babibwiraga ko bari mu mahoro ariko hari kwigishwa urwango abantu bakoze genocide icyo gihe na abantu bize bonse ayo masomo mabi n'abarimu babyigishaga kuko iyo baguhagurutsa ngo uri umututsi bagenzi bawe bakagukomera induru umwarimu nta nubwo yahoshaga amateka yigishwaga bigisha ko umututsi ari mubi ntabwo nawe yavuguruzaga haje kuza rero n'ubuyobozi cyane cyane ubwo wenda ndavuga ibya hano ubuyobozi bwagiye buhaba bwari ubuyobozi koko ufite gahunda yo kwanganisha abantu uhereye ku burugumestri ku basuperefe bari bahari abasuperefe babaye hano bahasimburanye nka babiri bari abantu bari bafite iyo gahunda yo kubiba urwango ku buryo rero impamvu navuze ngo ikibazo ntigikomeye nuko ibintu byabaye byarigishijwe amasomo abantu barayafashe ugomba kwicwa azwi ndetse baranamubwiye ko hari n'icyo agomba kwicirwa kuko atari umuntu mwiza niyo mpamvu rero ibintu byabaye ikindi wenda hano ku cyo wari uvuze cy'umubare na munini ahantu habaga hari hatuye abatutsi benshi ariko hakaba n'umwihariko wo kuba ari ahantu hagati mu gihugu ku buryo abantu bataguye hano bari muri za nzuzi nakubwiraga
abantu baguye muri imbiri rumwe ntushobora kubabara baguye muri umwo urukarara rukararya mwogo abo bose wagerageza kuva hano nkuko wende wahanda ashobora kurenga hano ukavuga kuti ageze ku rubibi rw'igihugu runaka I Burundi kuva hano uje Burundi ntabwo wagenda mu semestre 3 kuva hano uja kugira ngo uzagere nko ku Kivu ni indi minsi burumva rero noneho uhunga byo ni nk'ibyumweru kandi ubukana bwa hano bwa genocide muri ibi bice ikindi nuko wenda niba turi buna kivugeho ahantu hari mu bice byabaye mu zone turikwazi ubwicanye bwa hano genocide yatangiye mu kwezi kwa kane irangira mu kwezi kwa karindwi ingabo za FPL inkotanyi zageze kuri mwogo hari hepfo aho gikongora gabaniraga na gitarama ntizabasha kwambuka kubera yuko hari habaye zone turikwazi abantu rero bari babashije kugenda basigara baratoraguwe baricwa mbere yuko bahunga bajya muri Zaire babikoze basize babishe niyo mpamvu rero ubukana bwa hano bukomeye ku buryo hari nabahaguye batahavuka mu gihe cy'impunzi zahungaga imirwano zikagenda zihisha mu bantu nko muri mu kwezi kwa gatandatu nabo babiciraga hangaha bagendaga barobamo bavuye za Bugesera ngira ngo mujye mwumva ubuhamya bw'abantu barokotse banyuze hano n'ubukana bwari buhari no kuvuga ngo barisanzuye ibyo byose rero ni igisobanuro cy'impamvu y'uno mubare cy'ubukana bwabaye bukabije inyigisho kandi abantu ba hano inyigisho bazazumvise cyane kuko nunakurikira amateka uzasanga abo bantu bigishijwe hano no mu duce bajyagamo kumwe abantu bajyaga bajya gushaka amasambu za Bugesera muzabumva bazababwira bati abanyambiriri bari bakazi bari abantu batagiraga impuhwe za Bugesera hose baragiye barigaragaza ndumva rero twebwe rero urumva twari turi ku isoko yabo nyine urumva niyo mpamvu byagenze uko urakoze cyane reka mfate mu mbere gato ya genocide wenda mu 1990 ira myaka 4 yaranze urugamba rwo kubohora Rwanda bihuze ni byaba imvugo byaba ibikorwa byaba mitingi cyangwa se za nama zikangurira abantu no kubacengizamo nyirizina kwangana no kubakangura ngo babatsinagiremo ubukana nyirizina bwa genocide hari cy'amateka abivugaho cyangwa hari cyuzi wowe yego ntabwo nari mukuru ariko burya abana nibo babona byinshi icyo gihe narigaga nigaga primaire hano haruguru urwango rwariyongereye urwango rurakazwa bari batangira noneho kubigaragaza ku buryo n'abana bagenzi bacu kukwita inzoka gukwita inyenzi byabaga ari kuri bo byabaga ari nka ntabwo cyari igitutsi ariko noneho bikagera no mu barezi no mu barabayobozi ukabona n'abarezi barabatutsi icyo gihe baratotezwaga bakanabatakure bakagenda babakorera za mitasiyo ahantu kure hanyuma ikindi mu gihe cyo giha nyuma gato haje amashyaka menshi asa naho abantu babaye nk'abibohoye ariko ugasanga amashyaka yandi yandi atari ku ruhande rwa MLND niyo abatutsi bajyamo ariko byari nko kuvuga ngo wenda tubonye batuvugira MLND na za cyane cyane icyo gihe na CDR n'ubuzarakomeje kugira abantu benshi ariko zaza zikanabyigisha ndibuka rwose nka za meeting nshobora kwibuka n'indirimbo baririmbaga bacyurira abahutu batari bazirimo hari igihe witwa Simba yaje kuyikoresha hano hepfo akajya baririmba indirimbo ivuga ngo wanga kujya mu misa padira kanga kayisoma wanga kujya mu isoko rikanga rikarema bakangurira abahutu bari batari bari muri MLND icyo gihe rero umwuka wari aho ngaho ariko nyuma gatoya nari maze kugera no muri secondaire nibwo batangiye noneho gushyira hamwe babandi babahutu bari baravuye ku bari baragiye muri amashyaka asanzwe ubona batangiye kuba hamwe byari ibintu bikomeye cyane ukabona abayobozi ntago bakiri abayobozi b'abaturage muri rusange ukabona bafite
agenda yo kuryanisha abantu yo kutoteza ku buryo hari ibyo twari tuzi ukabuzi nk'ababyeyi bacu dushobora kujyana ikibazo ku buyobozi ngo bacyakire bari bariyakiriye niko navuga ni ibintu rero byateguwe wabonaga nuko wenda abantu akenshi iyo bari kumwe baturanye hari igihe batanari bireba wabonaga hari ikintu byanze bikunze gitutumba ariko byaje kugaragara nyine ko ari iki cyategurwaga reka tugere nyirizina muri Jenoside duhere ku itariki 6 z'ukwa kane mu 1994 indege wari umukuru w'igihugu Habyarimana Yuvenali ihanurwa noneho duhera aho ngaho tuzamuke tugere mu kwa karindwi nyirizina bireta bifasha kumva nyirizina ubukana bwa Jenoside ndetse nabo dusangiye gusura runo rwibutso bumve ayo mezi atatu buryo yabaye mabi cyane hanyuma ni naho hanavuye kuba uru rwibutso tubona ruhari abatutsi basaga 1,056 bashyinguye aha n'urwo rugendo rukomeye rusharira rwarokotse mbarwa urakoze ndagerageza kubishyira urugendo kurushyira nko mu bice nka bitatu cyangwa se wenda bine igice cya mbere nicyo gitondo cyo ku itariki zirindwi bijyanye n'ikibazo warumbajije mbere ku itariki zirindwi hano mu nyambirire abatutsi ba mbere barapfuye ntabwo wakumva uburyo iyo ndege yahanuwe mu ijoro abatutsi mushubi abatutsi bishwe mushubi muri icyo gitondo babishe hanyuma mbifatanye n'ubuzima bwakurikiyeho wenda muri icyo cyumweru cyangwa ibyumweru bibiri ubwo nk'abi mushubi bo nyine birumvikana ko bahise bahunga bajya n'ubundi bari bagiye kuri paruwasi naho babiciye uwo munsi bimaze kuba hanyuma abahano nabo bamwe bahise bahaza uwo munsi bahise bahunga bamaze kumva ko imushubi babishe abitwa ko nawe gacendere na kageruka bari babishe makuru ahita hagera abantu barahunga baza hano batari benshi wenda nk'iwacu ahangaha kuko hari agace abatutsi bari baturanye ari benshi nta bo barakomeje bihagararaho ntabwo baje ku kanya bahunze nyuma ariko abantu bagiye baza urusorongo kuva ku itariki zirindwi kuzagenda kugera ku itariki 14 ahantu hari huzuye abantu dashobora kumenya umubare wabo ku buryo ni 40,000 tuvuga 46 byahaguye ni ukuvuga ngo ni abaguye hafi aha ngaha kuko hari n'abo twaje kumenya baguye za Nyanza hari abaguye mu cyuzi cya Nyamagana Nyanza hari abaguye mu bisesero bibaze kuva hano ukajya mu bisesero ni ibintu ni amateka ashaririye hari abaguye i Musange muri Buhanyure ko bishe hano i Musange kuri komine hari abandi batutsi ni ukuvuga ngo ubwo ni igice cya mbere cyari ubuzima bushaririye hano nkira kuri icyo gice hano habaga umupadiri w'umurundi witwaga Nyandwi Robert yari umupadiri ingengabitekerezo nyine wagira ngo yari yarayonse mu majereka kuko njye icyo gihe narigaga wenda ndi busubiremo nigaga hano hepfo mu ishuri rihari ryari ishuri rya siyanse infirmiere indege yaguye turi butaha uwo munsi ntitwataha twe twagumye mu kigo ko twarabirebaga kuko ni ishuri wari bonye riri twajyaga muri etaje tukareba byose abahunga amagambo avugwa urubyiruko rw'abahutu ruri gukora imyitozo ruri kwitoza uburyo ruzatera byose twabaga tubibona hanyuma Robert bageze hano babicisha inzara nicyo nari mbivugiye Padiri Nyandwi n'ubu ngubu ntabwo irengero rya ntabwo turarimenya hanyuma baba hano ubuzima bushaririye kugeza ubwo ariko ubwo ikindi muri kwa guhunga niba bageraga hano kwinjira hano babamburaga n'intwaro bakazibambura bakazibabikira ngo baje hano hari umutekano hari abajandarume hari iki bimaze gukomera hano habaga umubikira w'umudage kazi witwaga Merigita akajya atekera igikoma abana hari abatangiye gupfamo kubera inzara hanyuma abantu inzara irabica ariko abari abagabo bakuru
batangira kujya bari barahunganye n'inka benshi bakajya bafata gahunda bakabaga inka bakagabana inyama bakabaga abantu ibyo kurya ikindi kintu cyabaye umupadiri yakoze mbere yuko mva kuri icyo gice bucya bari bubice ko babije itariki 21 z'ukwezi kwa kane hari umuceri wa karitasi ngo niyo rera wuzanye wari uri hano urunze hariya mu gipadiri ubundi ngira ngo wari ugenewe hari impunzi n'ubundi bababwiye ko bagiye kubaha ariko ngo ikiro bakakigurisha 5 amafaranga 5 ubukiro cy'umuceri amafaranga 5 mbere y'urave yuko babica abantu nyine batonda imirongo n'ufite n'impamba akavuga ati tugiye gutaha wenda nzana bizaba binadutunga mu gihe tutari twabasha kwisuganya umuceri stock barayivida yagira ngo bavane mu kitwa agafaranga bafite ufite menshi akagura ibiro byinshi akicarana muri burenda hose bari banyanyagiye ruguraho mu mashuri hari inyuma habaga amashuri bibeho hose hose mbese na buri wese akirwanaho uko ashoboye ariko ubwo nyine nta nubwo bahuriye kuko bamaze kufata ninjoro bazateka nk'ejo mu gitondo barabica mu cyakare barabatera kutajya 21 we ni igice cya mbere ndagerageza kubinyuramo nihuta n'ubuzima babayeho hano bwari bushaririye hanyuma iyo tariki ya 21 sinyitindaho cyane kuko ngira ngo byasaba nk'indi minsi yo kuyivuga iyo tuyivuga ni umunsi umwe ariko tuvuga iminsi kuko habayemo ibintu biri birenze hanyuma tariki irarangira abantu barirukanka abafite imbaraga abakuru cyangwa se abandi bajya hano mu Kiliziya bazanye mu imbunda hari abasirikare bavuka inaha hari umwe uje mu mutwe wihuta witwa GEREVAZI bavuka kandi kavumo yaza ifite imbunda y'amashini gani ahubwo nacyo abantu bajya bibaza ukuntu nyine umuntu w'umusirikare aturugamba akazana imbunda n'amasasu akaza kurasa abaturage bamwe birengagiza bavuga ibyo bapfobya araza ajya mu muryango hano wa Kiliziya akajya ashyiramo amashene arasa mu Kiliziya ubwo yarasaga abakecuru n'abasaza bamwe bari kwivugira amashapure kuko bamwe nyine ba intege nke bagiyemo hano bajya kwisengera abandi abafite agatege batoya babasha kwiruka ariko ubwo ntabwo baje ngo bice gutyo gusa ubwo ntaraharenga uwo munsi ko navuze ko ari birebire bari bamaze iminsi abagabo bisuganya kuko bari baramaze kubambura intwaro bicamo amakipe urabona ko hano hateye n'umuhanda hari haruguru hari ahandi ku mashuri bicamo amakipe barunda amabuye abakiri batoya abakobwa urubyiruko abagabo bagatera amabuye abandi bagatera grenade uko bagenda bacika intege urumva umuntu utera ibuye agakurikizwa grenade itwara nka 4 mugenzi wakiruka ndagakomereka abandi bagapfa uko bagenda bacika intege abari bahari batubwira ko barwanye kugera muri aya masaha ya 8:00 abanyuma ariko ubwo hari abirutse ubwo 8:00 hari abatubwira ko bari bari Nyamagana Inyanza bamwe birutse mu cyakare bagiye bapfa mugenda bari n'abageze mu nzira bahura n'abajandarume babicaza hasi bababwira babaza ikibagenza barabagota babiciraho hariya ku ruzi rwa Rukarara n'abandi bagenda bicwa inzira zose kugera Inyanza ubwo uwo munsi ni muremure ariko ubwo n'iminsi ikurikiye bukeye wakomeretse imirambo yaguye hejuru baza basonga bagira gute abari mu bihuru hano hepfo batangira guhakurikiraho kubahiga ubwo uko iminsi igenda niko uwabaga atarapfa yagendaga arushaho guhurana n'ubukana n'ubuzima bushaririye kwezi kwa 4 nk'ahandi hose hari imvura amasaka bagerageza kwihishamo ariko urumva amasaka y'ukwezi kumwe y'amezi abiri amezi atatu bigeraho bikananirana kuko n'abanyirayo baba bajya gukuramo ibijumba baba bajya kugira gute abaragiye inka abantu bano barabonabonye hanyuma kugera mu kwezi nk'ukwezi kwa 4 kurangira nibwo bwose babonaga ibitero byaroruganize babyuka nk'abagiye ku kazi ubwo gena ari mu kigo ndakubwira ibintu nabaga ndeba
imisozi nuko uvuga ngo irishuri nuribona uko uramutse ugiye hejuru n'inkira ya grise imisozi yose uyireba ukabona ibitero bituruka ha ukumva indura ha icyo cyumweru nk'ibyumweru hafi bibiri byose akagira uko nibaza utariko se uti nk'uyu muntu bavumbuye buri yarakiriho yaratunzwe n'iki ubwo kabyibaza twari tukiri batoya nyine ukibaza ibibazo byinshi biza kugeraho ubwo nko mu kwezi kwa gatanu rero batangira noneho za bariyeri nibwo zatangiye gukora noneho bafunga amabariyeri bakajya bacunga bakabundi bakajya gushaka aho abantu bitwa ko abari bagifite umutima mwiza bitwa ko bahisha abantu kubavumbura ariko iminsi ibanza yari yo ntabwo yari yo kujya kuvumbura yari yo kujya ku kazi kuvumbura mu bihuru kuvumbura aho bagiye mu bibeho abagiye muri za superfegitura barangije rero batangira noneho kujya bajya gusaka no mu mazu nayo hose ubwo wenda ngarutse nk'inyuma gato wenda muri rwa rugendo ubona avuze ko harimo ibice bitatu ku kwezi kwa gatanu singa utinda aho urumva ku bari bakiriho yari karovariyo kwa gatandatu hanyuma abantu bavuye hano nibo ndi buvuge nk'igice kindi cya gatatu ariko nacyo kiri mwaho kumwe wa mubikira yashakaga abana ba yazanye abana igikoma ni nako babana ba biciyeho ba nyina yaje arabatoragura abajyana muri iki kigo haba n'ishuri hano rino shuri ryari ishuri ry'ubuhinzi n'ubworozi hari abanyeshuri bakeya bahigaga bavukaga inaha babonye bikomeye nabo bajyamo nka batanu cyangwa batandatu ntabwo ari benshi abo nibo bitwa ko barokotse natwe epfo hariyo twebwe twagumanye n'abanyeshuri bose uko twakabaye umuyobozi araturinda yari umuganga akajya atwitaho ariko biza kugeraho nyine biramunanira nawe ubwo ni ubundi buhamya ariko yararwaje ku buryo abo abantu barokotse hano n'abantu bavuye muri ibyo bigo kuri uno muzungukazi abo banyeshuri bari hano hirya n'abo banyeshuri bandi bari kumwe natwe twagera kuri 32 ariko batavuka hano batandukanye hari abavuka ino hari n'abavuka ahandi n'abo bantu barokotse ino bavuga ngo bari bahari ayo mezi arabarangirana hanyuma igice kindi nari navuze ndi buvugeho ariko nta kiri inyuma y'igihe wambajije cya kane we ni ibice bitatu navugaga ni uko abafaransa bageze hano nyuma muri zone turikwaze abantu bakomeje gupfa ntabwo jenoside yahagaze ku buryo abantu ba hano babaye muri jenoside birenze ya minsi ijana kubera yuko ntabwo bashoboraga ntawashobora kubahagarika abafaransa icyo baje hano cyari uku bari bameze nk'abari muri vakansi babaga hano muri rino shuri ryo hepfo twe twari twaravuye ariko babashakiraga abagore babashakiraga abagore bakobwa bo gusambanya ntabwo bitaga kumenya ngo ese hari umuntu byibuze warokotse uri ahantu baragendaga bakamwica cyane cyane ko icyo gihe inkotanyi zari zaramaze gufata igihugu haragiyeho guverinoma bameze nk'abari kwihorera noneho rero bakavuga bati mbere yo guhunga kwa kanaka bari baraduhishe umuntu bakamwica bagasiga bamwica urumva nayo n'indi nawe n'ubundi buzima umuntu warokotse amezi yose agapfa igihugu cyaramaze kunamura icumi inkotanyi zaramaze kurokora abantu ariko kubera ako kantu abafaransa bashyize zone yabo bagakomeza bakica muri make ikindi wenda ikindi gice kiri kandi mu bintu byakajije nk'uko nabivuze jenoside hano hari ukuba hari enclave ari kure n'izi nzuzi zagiye zifasilita abicanyi kuko bajyaga hakurya abandi hano bakaruhamo ubundi bakasisita gusa abantu bakagwa mu mazi ikaba ari nayo mva kuko haguyemo abantu benshi cyane udashobora kubara cyane cyane uru rwa mwogo na rukarara kuko nizo kuva na kera no muri 1963 nabwo zatawemo abacu ariko na hano 1994 byabaye uko yakoze ndumva ari make muri make ari uko nabinyuramo ariko ubuzima bwa hano ni burebure urakoze cyane nyasi reka mbaze ntese reka njyanishe
na cyake ni bavuga ngo zitukwamo nkuru tukavuga ko kwisonga muri genocide cyangwa na mbere aho gatoya ari bandi babi bari bari kwisonga hari ahantu usura nk'urwibutso bakavuga bati ahangaha iyi ni mitingi yawe na runaka ahase tuvuge hirya no hino abantu bari kwisonga mu kwica abatutsi cyangwa se mu kuorganiza ibitero hano amateka cyangwa no mu buhamya wagiye wumva hari icyo wabivugaho kambivuge mu buryo mu byiciro bitatu icyiciro cya mbere nakivuzeho mu buryo bw'amateka ya hano hano bunyambere n'ubufundo uziko habaye genocide yananditswe ibyo ni amateka ariko by'umwihariko kino ino igrize ino misiyoni ikaba ari ikimenyetso gihari kubera yuko yarokokiyemo abantu icyo gihe kuvuga ngo nk'aba papa bari batoya basogokuru byewe genocide yabaye ngifite sogokuru na nyogokuru kubera hano ibyo rero urumva ayo mateka abo bantu guhera muri 63 5963 bakabikuriramo bakaba ari nabo 94 bari bagihari n'abana babo urumva yuko ubukana bwa hano bwari bufite ikibukomeza icya kabiri iyo ugiye kumva mu mateka y'abantu babaye babi abantu bavuka hano nk'abantu bari abasuperefe tuvuga yuko ufashe nka biniga arazwa avuka hano haruguru muri komine muko hari Simba Roizi Colonel Simba Roizi nawe niho avuka hari witwa ukibarutarora yari nawe yari superefe biniga ari superefe muri nyaruguru abo bantu bari bo ari imiryango yabo arabo batoje bari bagihari ariko hakaba n'umusuperefe wabaga hano witwaga arafunze ubu ategeka imana je wakimo akaba abantu nk'aba padri nyandwi abo ngabo navugaga abantu bari baragiye baba deployed mu bavuye mu muri za 91 kimwe aho zuvuga hari ukuntu bafashe ya mishinga yabaga iri hano ikorera muri kino gice wenda nk'imishinga y'amajyambere abari ubuhinzi abari bakagenda badeployingamo abantu bafite ingengabitekerezo ku buryo baza gufasha gucengeza hano rero muri gikongoro muri rusange iyo mishinga yari irimo abantu n'inganda z'icyayi za hariya za hari Musebeya na Muko nibo bamobilizaga abantu baza kwica hano ariko ni ukuvuga ngo ni ibintu bakoze biri strategique hanyuma rero hakaza icyiciro kindi navuga ngo cy'aba leaders ubwo ariko mvuze superefe ubwo mvuga namo n'ababurgumestri bari bahari abo bose babigize mu ruhare n'abakonseye bakoze akazi nabo mu byo basabwaga byo kwica abatutsi ko ka mobilisation noneho rero aba igice kindi n'icy'abaturage babaye batigeze bagira ubupfura nabo bagasa naho babahindutse abaridazi mu kandi ari abaturage bakabaye bareba abagenzi babo ubwo icyo cy'abayobozi cy'abize cy'abari abantu bavuga ari kijyana nk'abarimu n'abaganga abo ngabo sinirwa ko abarimu barakoza barisha utari umututsi hano habaga abarimu batutsi benshi barishwe nta n'uwarokotse nta mwarimu w'umututsi hano warokotse umwarimu w'umututsi warokotse n'umwe ni umumama w'umusangiye witwa Kabasinga abandi bose abantu bari abarimu kandi bari benshi cyane bishwe na bagenzi babo bicishwe na bagenzi babo kandi hano mu byaro abantu babarimu babaga ari abantu bakomeye abantu bafataho icyitegererezo baciye imbere y'abantu abo baganga hano hepfo kwa muganga nibo bicaga abantu abaturage rero nabo ni indi force ikomeye kuko iyo bataza kumvira ibyo ngibyo ntabwo byari gukunda ntabwo nabo njye mbashyira inyuma kubera yuko byibuze iyo baza kuba ari abantu bumviye gusa hari kuvamo bakeya ukabona hari umuntu hano warukotse nta abantu washaka hano ukavuga ngo umuntu warokowe na kanaka uretse abantu barokokeye muri bino bigo bitatu kwa kumubikira abanyeshuri bari hariya batageze ku 10 n'abari muri ese nta wundi muntu bavuga ngo bavuye mu rugo rw'umuntu n'abantu bake cyane ubu twana wenda twaragiraga ibintu nk'ibyo ngibyo urumva rero navuga ko ibyo byiciro byose byabaye active ariko nanone uhera hejuru kubera yuko umuturage adafite umuyobozi umusunika ntabwo umuturage ashobora kutabikomeramo cyane ni wamwera uturuka ibukuru
Yego. Reka njyanishe n'ineza tuvuze kuri ayo maboko mabi ariko uko biri kose duhera no kuri uwo muzungu waruvuze umudage kazi. Yari umudage kazi. Niba hari n'andi mazina wakomozaho yagize neza agahisha Abatutsi muri Jenoside unatubwira amaherezo yabo. Niba hari amaherezo yabo bagira neza. Amazina ntabwo ari menshi. Urebye uretse uwo muzungu umuzungu kazi yarapfuye mu minsi ishize ariko yagize uruhare runini hanyuma undi ni umuyobozi w'iryo shuri Dr. Gasana Nyasi abo yarokoye twashimiye umuryango we nawe wariho ariko ntabwo kuva icyo gihe yatubwiraga ko nava mu Rwanda atazahagaruka ntabwo rero yagarutse aba muri Amerika famiye irahari twagiye kwisura turayishimira n'abantu tubanye ariko batubwiye ko yakomeretse adashaka kugaruka ubwo rero burya uburenganzira bw'umuntu ngo yari misiyo yarayikoze uburenganzira bw'umuntu ntabwo wabuhutaza cyakoze twumva nitubona uko tumuganiriza tumugeraho tuzamuganiriza tukamwereka yuko twanakuze yakoze ikintu gikomeye kuko uyu udage kaza ageze mu kwezi kwa gatanu giye batwaraga abanyamahanga yagiye iwabo ba bantu amahirwe twagize iryo shuri ryari ishuri ry'ubuforomo yari umuganga mu docteur medicine ibitaro bya Kaduha byayoborwaga n'umututsi bakimara kwica ba bantu nakubwiraga ruseti z'ukwezi kwa kane yahise ahunga Dr. Leandre nawe yaje kwitaba Imana mu minsi ishize hanyuma wa muyobozi wacu asigarana ibitaro mu gusigarana ibitaro rero nitwe nibyo byaturokoye kubera ko ni ibitaro binini yavuraga abantu ariko wa muzungu kaza musigira ba bantu asa n'ubareba bombi twe rero akaturindisha yuko icyo gihe abasirikare bo mu ngabo zatsinzwe baraswaga bazakwivuriza hano ugezeho nabo bashyiraho kondisiyo yuko nihagira umuntu umukorera ku bana atazabavura basa naho baturinze muri ubwo buryo ku buryo hari n'abigeze kuza kutwica rwose umuyobozi wabo yaragiye kubamerera nabi ariko bakatubwira yuko batwibikiye ubwo nyuma bacaga inyuma bakatubwira ko batwibikiye bati icyo dusha no umuyobozi wanyu kibariho ariko ni mwebwe batubwira ko ari twe bazagereka kuri Habyarimana ngo bamaze kumushyingura ntabwo rero baje kubasha hari kumushyingura ubwo na n'ubu sinzi n'abo bari bamushyingura ariko twagize amahirwe tuhava atari bataramushyingura kuko bagomba kumutugerekaho nta wundi muntu navuga kuko uyu rino shuri rya yave uniri rya hano inyuma ntabwo yaranafunzwe we abo bana baraje bigaga muri iryo shuri ababyeyi baba bamaze kwicirwa hano arababwira ati muguma aha ariko afite n'abadeplase de guerre bamwe b'abana bavuga bavuka za byumba muri zone yabaga irimo intambara bakaguma ku ishuri abo rero bari bafite n'imbunda bazakwica hano baza bakabana na babandi bavuga bati namwe turabibikiye directeur rero nawe iyo complicité no kuba nawe ntabwo nakurikiranye ibyaha yarezwe ariko nawe yari yakoze genocide gusa abo bana barukukiye muri icyo kigo yarayoboye ariko akora n'ibindi bibi kukubwira abantu hano ku giti cyabo mu by'ukuri naba nkobeshye kamvuge kuri uwo mudage kazi hari amakuru yandi muzi mudage kazi yitabye imana yawe yarakiba mu Rwanda yatinze mu Rwanda no kubaka runo rwibutso wenda ndibuze kubigarukaho ni umuntu dushimira cyane wabigizemo uruhare kuko uru rwibutso rufite umwihariko yuko rwubatswe n'abantu bavuka inaha nakubwiye ko hashyinguye mu ba mbere ariko rwubatswe n'abantu bavuka inaha bibashyize imbaraga hamwe na warabafasha uru rwibutso rubaho hanyuma mu mwaka w'ibihumbi bibiri na rimwe nyakubahwa perezida wa repubulika nibwo yaje kurusura kwezi kwa gatandatu bibiri na rimwe nibwo yaje kurutaha rufite rero amateka y'uwo mwihariko ariko nkaba nanashimira ubuyobozi yuko bwakomeje kurubungabunga kuko urumva imyaka ishize n'igihe rwubakiwe ruracyahari kandi habayeho ubufatanye rwose n'urukundo rukomeye cyane
umudage rero yitabye imana mu mwaka wa 2016 yari yaragiye mu kiruhuko kizabukuru ariko abo yarukoye baramushimira ngira ngo ukinjira muri urwibutso rwa Jenoside yakorewe Abatutsi rwa Kaduha uhita ubona igice kigaragara kirimo imibiri hari yabungabunzwe ku buryo bugaragara ishusho yose y'umuntu uko yarari bwa buryo bwo kubungabunga amateka hari aho ubona ibindi bice by'imibiri nabyo bibungabunzwe neza ukabona imyenda yaba Abatutsi bicwa ahangaha reka mfate ibi bice bigaragara inyuma hanyuma bijyane n'urwibutso muri rusange n'impamvu y'inzibutso kubera iki urwibutso ruriho ubundi rutariho bashyinguye ku buryo zamva za kera zihwanyirizamo bikarangira nta kigaragara hari icyo byagabanyaho nk'ishuri nk'isomo dushaka kwigira kuri iyi mibiri igaragara nicyo nganishaho urakoze cyane icyo ni ikibazo cyiza nakivuga mu buryo wenda bwagutse uriya yutarashyingura umuntu wawe uba ufite igikomere ushobora no gutekereza ko akiriho ntabwo ubyakira kuba rero twaragiye tugira abo tubona bakeya tukabashyingura ariko byibuze biraturuhura noneho hari no kwumva yuko byibuze umuntu wawe yahaye agaciro kuko bishwe nk'inyamaswa iyo umuntu yishwe nk'inyamaswa hakaza kubaho igihe noneho ahabwa agaciro bikagaragara yuko wa muntu atari igikoko itari inyamaswa agahabwa icyo cyubahiro icyo kiraza noneho kikajya muri bwa buryo bwagutse burimo no kwigisha n'uzaza akabibona azavuga ati umuntu arubahwa umuntu ntabwo yicwa ikindi ni uburyo bwo kubika amateka kubera yuko Jenoside yabaye mu Rwanda ikorerwa Abatutsi hari n'izindi zabaye mbere yaho mu mahanga hari n'ibyo zashoboka ko zishobora kuba n'ahandi iyo ibimenyetso bihari abantu bakabyigiraho iyo hatangiye kuba ikintu cyo kubiba urwango rushobora kubyara Jenoside abantu bashobora kwikoresha aya mateka nko kwigisha bati nyaboneka murebe hano hantu murebe mu Rwanda ibihari ariko noneho n'abana bacu tunareke nabo abanyamahanga n'isi yose kuko Jenoside ni icyaha ndengakamere kiba kiri ku rwego rw'isi reka noneho tuvuge n'abana bacu abana bacu umwana wasuye runo rwibutso ageze mu rugo bakatangira kumwigisha nk'uko abo mu kigero cyacu bigishwaga babwira bati burya wa mwana mwicarana n'umututsi ni mubi umwana nawe akaza kwanga umubyeyi nabikora umwana yarasuye runo rwibutso azahita yumva icyo byabyaye ibyo bari kumwigisha iyi amasomo meza rero kuko turi mu gihugu kiri kwigisha hari ndi umunyarwanda ariko hari no gutekereza amajyambere y'igihugu amajyambere y'igihugu rero ni ugukora ni ukwiga ni ukuvumbura ibyo tudafite ni ukurwana na challenges ziri ku isi nk'uko ubu turi kurwana n'ibyorezo bihari n'ibindi ubu nibyo abana twakabaye tubigisha tukabigisha yuko ariyo challenge ariwo mwanzi wa mbere kurusha uko mugenzi wawe ariwe mwanzi ubundi ibyo byose byabiteye ari urwango ari amashyari ari ubunebwe kuko kubwira umuntu ngo ica umuntu utwara inka ye ibyo ngibyo ni ubunebwe ushobora kuyikorera ukayibona ukanayiragira neza ikabyara n'izindi nayo masomo rero numva ubuyobozi bwiza bw'igihugu cyacu ubwirwa butwigisha buri munsi ariko noneho bino ano mateka akaba ari ibimenyetso by'ikibi aho ikibi cyatugejeje aba numva rero mu by'ukuri izi nzibutso zikwiriye kubungabungwa mu buryo bushoboka kandi bikazarenga ibinyejana turiho bikazagera no kubuzukuru bacu kubera yuko bazabikoresha mu kwiyubaka no kubaka sosiyete ariko bizafasha n'isi kuko isi ubona yuko igenda ihinduka ibibazo byabaye mu Rwanda bishobora kuba n'ahandi mbere gato yuko tugera ku gice kigaruka kubahagaritse Jenoside kuko ntiwayivugaho ngusoze utavuze abayihagaritse mbere yuko tuhagera reka njyanishe ijwi ryawe rivugire cyangwa rifashe abo abakurikiye iki kiganiro abo twafatanyije kuhasura biciye muri iyi video
tubasurishe mu mateka hafa hangaha nyirizina mahuze naho bigize kuvuga kuti nugera hirya hangaha uraza kubona ahantu yitwa imusange naho hari urwibutso reka mfatiye umwanya mvugiye ngo ese urwo rwibutso rwo hari ikintu rugaruka ruhuzaho n'ubukana bwa genocide muri kino gice turimo ngo ube wagira iki tubwiraho cyane rwose nkuko nakubwiye ubunyambiriri bwari bugari bavuga ngo niba yari superfegitura ya Kaduha hari ahantu hanini hari hafite nakubwiye ko hari hafite amakomine ane komine Karambo hari urwibutso rwaho komine Musange hari urwibutso rwaho hariho twavuze muri Bugere komine Muko hari urwibutso rwaho bita Mushubi aho hose hari abantu benshi cyane na hano hari ku supervegitura hakaba na paruwasi hari naho haguye abantu benshi cyane aho hose rero hafite umwihariko usa kubera yuko amateka n'inyina nakubwiye ko umubunyambiriri guhera muri 1963 genocide yakomeje kuhageragerezwa n'itotezwa ry'abatutsi muri iyo myaka yarakomeje ihuriro rero ry'urwibutso rwa Kaduha n'urwa Musange icya mbere nuko uretse kuba ari mu gace kamwe n'abantu bamwe uretse ko bamwe baje hano abandi bakajya kuri komine bitewe n'abegereye wenda ndibuze kukwereka imisozi icikije hano yari yabaye amatongo y'abantu baje hano nugera ni Musange urabona baho bahaje ariko noneho ikindi nuko muri kwa abantu bahunze hano bishe ku itariki 21 z'ukwezi kwa kane abantu batemaguwe ababashije gucika ayo masasu n'imihoro bajya Musange bajya gusanga bari Musange bagezeyo bati babona aho ntibabishe batumenye hano none ahari nta kibazo twaharuhukira ubwo hari ku itariki 21 22 Musange babaretse kugira ngo babanze bakemure ikibazo cya hano bagabanye ubukana niko nabwita bagabanye abamwanzi babo icyo gihe hanyuma noneho ku itariki 23 babyukiye Musange barongera barabica no kuvuga ngo ni umugenda ubwo niho uzasanga hari imusange ho hari n'abantu baturutse ku kibuye aho bita zakirinda ntabwo ari kure yaho hakurya cyakoze mu kabagari mu bico bya za Masango ho hari hakiri ituze kubera ko hafite ukuntu abantu baho babigiyemo nyuma ariko bandi bose bavuye mu nkengero no komine Rukondo ariwe mu bufundo twahoze tuvuga isangiye ubufundo busangiye n'ubunyambirira amateka cyane hakurya rwa ruzi hari ababonaga kuri komine yabo ari kure bagahita baza aho ngaho Musange aho rero bifite umwihariko usa n'uhani Kaduha ariko ni shene imwe ku buryo nawe Mushubi nuko wenda tutabonye umwanya wo kunyura hose ni Mushubi imushubi bajya kubica bo barabanje bafata barabanje bica ba gacende ari nkuko twabivugaga ku tariki 7 abandi bahungira kuri paruwasi bagiye kubica bo bafata abagabo baravuga batabagore ntacyo tuzabatwara mureke twebwe tubajyane Kaduha bafata abagabo bose barabapakira ngo babazanye Kaduha kugira ngo barinde abagore bageze mu nzira barabica ubwo bari babazanye hano nuko uvuga ngo nahantu hamwe ni zone imwe ariko yaberemwe ibintu by'indenga kamere hari n'inzibutso zitandukanye ariko buri rwibutso rufite umwihariko ku buryo nk'imushubi dufite umunsi uwo munsi twibuka biciye abagore babagumishije aho ngaho barabashinyagurira baza kugera igihe barabica ibyo byose rero ni amateka asa ikindi wende Musange uri buhabone nuko urwibutso rwaho narwo icyo gihe kubera za ntege nkeya n'ubuyobozi bwaho bwagiye bugira mu bihe byashize ntabwo rwabashije kwitabwaho bitewe n'uburyo bagiye bashyingura abantu icyo gihe ubwo nuhagera nabwo uraza kubibona cyakoze urwibutso urundi rwarubatswe ariko ntiharabasha gutwikirwa urwa mbere rw'aho abantu bashyinguwe kugira ngo hugumye kujyamo amazi hari amakuru ku bijyanye n'imibiri y'abatutsi hashyinguye mwamuzi Musange hari mu 2020 naho 2023 mibare nyuma sinyibuka ariko ni 2023 ariko naho ubwo uko ibihe biza buri mwaka nk'uko hano uri bubibone ubu hano dufite indi mibiri yabonetse tuzashyingura ni Musange naho nuko ariyo twashyinguye umwaka ushize ukuvuga ngo uko tubonye tugenda bagenda biyongera bitewe n'uko tugenda tubabona Yasi urakoze cyane kudufasha gusura uru rwibutso rwa Jenoside yakorewe Abatutsi rwa Kaduha
murenge wa Kaduha mu karere ka Nyamagabe. Reka tugaruke nyirizina muri kuva ku itariki 6 z'ukwa kane kuva ku itariki 6 z'ukwa kane mu gihe cy'1994 tukarinda tugera mu kwa 7 muri amatariki makuru rwose Jenoside iba Abatutsi bicwa umugenda bicwa rubi rwose ku buryo butabaho uburyo bubi ijwi ry'inkotanyi ryageze hano ryari hanyuma tuboneyeho no kubashimira ko bahagaritse Jenoside bakabohora n'u Rwanda urakoze cyane uriya ijwi ry'inkotanyi rifite imbaraga na ntabwo nazigereranya n'Imana ariko nazifata wenda nk'intumwa kuko Imana tuzi ko ari umusumba byose ariko kimwe mu byatumye wenda natwe tuba duhari uyu munsi ni iryo jwi kubera yuko inkotanyi uko zagenda zibotse igitutu ubwo ni mu buryo wenda bwa operation bakoraga yo kugenda bihuta babohora abantu natwe byatugeragaho pressure yatugeragaho kuko mu bintu byatumye tubasha kuhava nuko inkotanyi zari zigeze kuri mwogo hara hepfo ubwo ni ukuvuga ni handi kuri komine musange twahoze tuvuga aho itangirira ziri hakurya ariko hari abafaransa bari aho ngaho bavuga ko bari kuhakontrola ariko tubasha gucamo kubera yuko abantu bahise bahunga izo nteramwe zahise zitangira guhunga bituma tuhava ariko twahavanwa n'iryo jwi ry'inkotanyi iyo zitabazo ntabwo twari kubaho rero iyo umuntu abivuga hari igihe ubura amagambo bivugamo ubivuga nk'aho kubivuga biragoye kuko ni nka niba navuga ngo ni intumwa z'Imana niba navuga ko ari abakozi bayo ariko byari ibintu dashobora ku ni ibintu bakoze ni ibintu nk'umuntu adashobora kwiyumvisha kuko hari harimo ubutwari bukomeye hari harimo ubwitange bukomeye kuko nizo turi na naho ngaho muri ESI abafaransa bamaze kumva yuko aho twari turi mu ishuri bamaze kumva yuko inkotanyi ziri hano hepfo ngira ngo bashakaga kugira ngo bikavaringe nibo batujyanye murambi abafaransa nibo badukuye batujyanye murambi ariko batujyanye murambi hamwe nabo hari abandi bantu n'ubundi hari intera hamwe hari iki ariko inkotanyi ni nazo zadufashije kuhava ubwo umuntu agiye kubivuga ni story ndende byadusabye ku kuko zari ziri n'ubundi butare byadusabye kugirana correspondance hanyuma ari inzira byanyuzemo turahava ariko ni inkotanyi zahadukuye ariko ubwo nk'ubwiye ubuzima bw'abantu bavuye bakajya murambi muri icyo gihe cy'abafaransa navuga yuko nta n'itandukaniro n'ubwo twari tubayemo ari interamo kubera ko niba ugiye ahantu ukamara ibyumweru bibiri ukahava nkunda kubibwira abantu wenda ntibabyemere ukahava utazi aho tuwareti iri ubwo urumva icyo bishatse kuvuga yego bishatse kuvuga yuko umuntu ajya kuri tuwareti kuko yariye abafaransa tuhavuye twumvise ko tubayeho ari uko tuvuye imurambi hariya mu rwibutso twarabaye hariya bakiniraga vore twabanaga nabo kugira ngo ubashe kubona wenda nk'aka biswi nk'abaguri umusore ugiye kubasaba ukabasiriza nk'inkwi abasore bazi kwasa inkwi babaga aka biswi ayo n'andi mateka maremare ariko inkotanyi turazishima cyane mwiriwe wenda mvuga byinshi zakunze u Rwanda kandi natwe dufite inshingano zo gusigasira icyo zarwaniye kubera yuko zarwaniye u Rwanda kugira ngo rubuko rumeze uku ntabwo rero byaba ari byo rwongeye rugasubiraho rwavuye kandi twararokotse kugira ngo dufatanye nazo kurwubaka reka tugushimire cyane Inyasi kuba udufashije gusura uru rwibutso kandi amasomo tuhigiye ni amasomo meza ni amasomo yumvikana nta kintu kigoye kirimo cyatuma twabanye avuga yuko wenda hari icyabuze rero urwibutso rwa Jenoside yakorewe Abatutsi rwa Kaduha
tujyanishe nyirizina na Kaduha yose umurenge reka tuvuge tuti Kaduha yacu izongera iduhe umunezero iduhe ibyiza iduheza nka iduheza wa mubano iduhe gushyingirana iduhe gutabarana rwa rukundo umuntu wese yifuza rwa rundi ingengabitekerezo yaje gukegeta wa mubano waje washyizwe hasi igihe kirekire kandi n'abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi ba Kaduha n'abarokotse hirya no hino mu gihugu hose mwimpore umuryango nyarwanda muri rusange mwimpore ku muryango nyarwanda nawo warakomeretse turagushimira rero inyasi ko waduhaye umwanya ukanatwigisha kandi yantera igira iti ntibizasubira ukundi Jenoside ntizasubira ukundi izabingiro kuko dufite u Rwanda ruzima twigisha ibizima natwe ntituzaruhonera urakoze cyane inyasi urakoze cyane nange ndabashimiye kuri uyu mwanya kandi rwose ibyo ushorejeho byaratangiye guhera yuko ubuyobozi ubugenda butwegera bamwe mu bavuka inahangaha batangiye kuhakorera ibikorwa ababikoramo n'abo baturage ni ukuvuga ngo nidushyira hamwe sosiyete zizafatanya twongere tuyubake kandi tugire u Rwanda ruzira Jenoside urakoze imwa izindabo nizanye